M23 aujourd'hui et la comparaison avec le M23 en 2012 et les réactions différentes, si vous voulez, par rapport à ces deux résolutions. Je trouve qu'en République démocratique du Congo, on s'en rend toujours compte, il y a beaucoup de parallèles, mais l'histoire ne se répète jamais à 100% et de la même manière. Et donc on doit toujours garder cette flexibilité-là aussi, d'essayer de comprendre et d'avoir la curiosité, justement la curiosité que vous affichez, pour mieux comprendre pourquoi certaines choses se passent de la même manière et d'autres pas nécessairement. Je pense que nous sommes dans un contexte beaucoup plus complexe que ce n'était le cas en 2012, avec des enjeux beaucoup plus explicites et, on doit le dire très clairement, une posture... uyu munsi nugereranya n'ibyabaye kuri M23 mu mwaka wa 2012 hamwe n'ukuntu abantu batandukanye babibonye ugereranyije n'icyemezo cyafashwe, mbona muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo buri gihe duhura n'ibibazo, hakabaho rero ibintu bisa, ariko nanone amateka ntiyisubiramo uko yakabaye 100%. Niyo mpamvu rero tugomba guhora dufite ubwo bwisanzure bwo kugerageza gusobanukirwa ndetse no kugira amatsiko rero nk'ayo dufite uyu munsi, kugira ngo turusheho noneho kumva impamvu ibintu bimwe na bimwe bisubiramo nk'uko byagenze mbere, ariko nanone ibindi bikagenda ukundi. Ndakeka ko rero turi mu bihe bikomeye cyane kurusha uko byari bimeze mu mwaka wa 2012, aho rero inyungu zifitwe noneho muri iki kibazo zasobanutse neza kurushaho, kandi rero tugomba kubivuga uko biri. U Rwanda rufite imyitwarire irushijeho kuba mibi cyane ugereranyije nuko byari byifashe mu mwaka wa 2012. Iyo urebye rero urugero rw'ubugizi bwa nabi, urugero rw'icyo umuntu yita igitero cya gisirikare, urugero rw'abantu cyangwa se rw'ibintu bimwe na bimwe cyangwa se ibikorwa bimwe ubwabyo, urabona neza ko ibintu bisa n'ibyabaye mbere, ariko nanone ntabwo bivuze ko atari ibihe bimwe. Tugomba rero kwemera ko ibihe byahindutse, imyitwarire y'impande zose yagiye irushaho gukomera. Ibi bivuze ko rero niba hariho ubugome bwinshi, habaho n'uburyo bwinshi bwo kwirwanaho ndetse no kutumva amabwiriza y'akanama k'umutekano ka Loni. Ariko kandi ndashimira ko ubu noneho dufite igikoresho gikomeye cyane kurusha icyo twari dufite mu mwaka wa 2012, kandi rero dufite ubushake burimo kugenda bwiyongera. Hari amagambo akomeye cyane yatangajwe, hari ibihano byashyizweho, nubwo rero hari ababona ko nta ngaruka bifite, ariko nanone bitewe n'uko uburyo bwo gutanga amakuru bwateguwe neza kugira ngo dukurikirane neza mu bitekerezo. Ikintu cya mbere tugomba kumva neza nuko imirimo turimo gukora ikomeje kugenda igira ingaruka, kandi murabibona neza ko u Rwanda na M23 kuri ubu ngubu bamaze kugira ubwoba. Ikintu tugomba kumva neza kuri ubu ngubu nuko imirimo irimo gukorwa atari y'ibihugu by'uburengerazuba bw'isi gusa ngo bivugwe ko wenda nta ngaruka bifite. Tugomba kugira ukuri. Icyemezo cyafashwe n'akanama k'umutekano ka Loni si icyemezo cyafashwe n'urwego runaka, n'urw'ibihugu by'Uburayi cyangwa se Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo si umuryango wuzuye w'umuryango w'abibumbye, ni kimwe nk'ibindi bihugu 9 bihana imbibi nayo. Loni rero si igikoresho cy'igihugu runaka, ahubwo n'urwego mpuzamahanga. Iyo myanzuro yashyizweho ku bw'amabwiriza cyangwa se ku bw'amategeko y'ibihugu bitatu bya Afurika biri muri ako kanama. Ibyo rero bikaba ari ibihugu bihagarariye umugabane wacu, kimwe rero na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ifite intego yo guhagararira, ikavuga ko wenda ihagarariye Afurika mu gice cyayo cy'umuryango mu kanama k'umutekano ka Loni. Ni ngombwa rero kugira ngo dutandukanye ibyo byose, ariko kandi nk'uko mubivuze tugomba gushyira ibintu ku murongo uko bikwiriye. Abayobozi bacu by'umwihariko Leta ya Kongo ifite inshingano yo kwiga ndetse no gusobanukirwa neza itandukaniro riri hagati y'ibibera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubu ngubu ndetse n'ibyabaye imbere. Tubona ko rero imyitwarire y'impande zombi yarushijeho gukomera, ariko natwe tugomba kuvuga uko
ibintu bimeze natwe dufite ingamba zikomeye cyane, ububanyi n'amahanga bwacu burakomeye ndetse n'ingamba zo kwirwanaho turazifite, kandi rero ni ibisanzwe mu ntambara, ni mu makimbirane nk'aya ngaya buri ruhande rureba uko rugomba kwihagararaho ndetse no gushyira igitutu ku bandi. Niyo mpamvu rero tutigeze ducika intege. Ubwa mbere twagiye i New York twabamenyesheje ko hashobora kuba inama, turavuga tuti hazabaho inama yarabaye, ni nyuma yayo rero twaravuze tuti hazaba indi nama, nayo yarabaye, ni nyuma y'iya gatatu twaravuze tuti noneho rero hagomba kubaho umwanzuro, uyu nawo rero uraje. Ibi byose rero birakwereka ko hari itandukaniro rikomeje kugenda ribaho mu bijyanye n'ububanyi n'amahanga. Ndababwiza ukuri, nubwo dukomeje kugenda tugaragaza ko twiyemeje kugenda duhangana n'igihugu cy'u Rwanda, ibyo mwabonye ni bike cyane kubera ko Loni ntabwo irafata ibihano, banki nkuru y'isi ntirafata ibihano. Ubwo rero bazagenda bafata ibihano, turatekereza ko uruhande rwa leta y'u Rwanda na M23 bazakomeza kugenda basubira inyuma. Reka wenda ntangirire ku kibazo cya Doha. Nta gushidikanya ndasobanukiwe rwose impamvu iyo nama yatangaje benshi ndetse igatungura benshi, kuko nyine ntibyatangajwe mbere, ariko nanone ibyo ntibisobanuye ko itari iteguwe. Icy'ingenzi ni uko tureba neza kandi tukanamenya uko ibintu bigenda bikurikirana mu minsi itandukanye. Ni mu byumweru bishize habayeho uruhurirane rw'amahuriro akomeye cyane ndetse n'ibiganiro byinshi byari ku rwego rwo hejuru. Habayeho kandi ubushake bwinshi bwagaragajwe n'impande zitandukanye ndetse n'imyanzuro yafatwaga, ariko kandi ikibazo cyari gihari ni uko byose rero bitigeze bihindura ukuri ku mateka. Nta gushidikanya rero imirwano yakomeje kugenda yibazwaho kandi inaganirwaho. Ni kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo guhagarika imirwano nicyo kintu cya mbere cy'ingenzi, ni icyifuzo cyihutirwa kidashobora rero kwirengagizwa habe na gato. Dukurikirana ibintu uko byifashe, ndetse rero nubwo turi aho ngaho mu buryo wenda bw'umubiri, tuba tuzi neza uko ibintu bihagaze mu burasirazuba bw'igihugu cyacu. Turabizi uko abaturage bacu babayeho mu buzima bugoye, kandi ibyo ngibyo ntibishobora kudutera gutuza habe na gato. Icyo rero tugomba kumva kuri iyi nama yabereye i Doha nuko rero yari mu murongo w'ibindi bikorwa byo ku rwego rwo hejuru byari bigamije gushakira umuti ikibazo. Hari ibiganiro byinshi rero byabaye mbere, ariko nanone byinshi muri ibyo ngibyo ntibyigeze bijya ku mugaragaro cyangwa se ngo bitangazwe uko mwe muba mubyifuza. Hari n'ibindi rero byagiye bibaho, ariko nanone ntibitanga umusaruro wifuzwaga. Iyo nama rero yabaye igice cy'ubwo bwitange bukomeje, kandi rero icy'ingenzi ni ugushimangira ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko perezida w'igihugu, yagaragaje ko yiyemeje gushakira amahoro igihugu cye. Ntabwo rero twanze uruhare urwo ari rwo rwose rushobora kudufasha gukemura ibibazo. Iyi nama rero yagize agaciro muri urwo rwego, kandi rero nk'uko byasobanuwe mu itangazo ryasohotse, ni nyuma yayo yagendaga rero mu murongo w'ubufatanye n'izindi nama zose zirimo rero nk'ishyigikiwe n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe n'akanama k'umutekano ka Loni. Iyi nama rero ntigomba rero gufatwa nk'ikintu cyihariye cyangwa se twavuga ko kiri ku giti cyacyo cyatandukanye n'izindi nzira, ahubwo rero yari igice cy'ubushake bukomeje bwo gushaka ibisubizo. Ariko ikibanze kigomba rero kuba cyitabwaho ni uguhagarika imirwano mu buryo bwihuse. Nuko rero gusa hagomba kuboneka uburyo bwo kuganira, ibindi byose bigakurikira. Niyo mpamvu twizera tudashidikanya ko igihe kigeze ngo ihuriro rya leta ndetse rero na M23 bahagarika imirwano. Turizera tudashidikanya ko rero igihe kigeze ngo u Rwanda n'abambari babo ba M23 bave mu bice bitandukanye bigaruriye. Niyo mpamvu rero twizera ko bizakomeza kugenda bitanga umusaruro. Nta gushidikanya ibihano twakomeje kugenda bisaba biragaragara neza ko bikomeje kugenda bitanga umusaruro. Mwarabibonye ko ubu ngubu noneho Kigali n'abambari babo batangiye gucika intege. Niyo mpamvu rero twizera ko tuzakomeza kugenda
dushyira imbaraga muri diplomasi tuzarushaho no kugenda tubona ibisubizo birambye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Rimwe na rimwe dusanga turi mu bihe aho buri wese agezwa ku rugero rwo kugeragezwa. Hagati rero y'ibyo ngibyo tukavuga ibyo dukora, hari hatanzwe isezerano kandi amasezerano yari menshi, habayeho kwiyemeza mu gukemura ibibazo ndetse hanabayeho kwemera gutanga bimwe mu byifuzo by'impande zitandukanye. Ibi rero nabivuga nk'ubifitiye inshingano mu rwego rwa leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubu rero turimo kureba niba koko M23 yamaze kuva i Walikare nk'uko yabyemeye, ndetse niba koko izahitamo inzira y'ibiganiro, inzira y'amahoro, ndetse cyane cyane nizaba iha agaciro ubuzima bw'abaturage, ubuzima bw'abantu bwakomeje kugenda bwirengagizwa kugeza ubu ngubu. Icyo dushaka rero ni uko amagambo ahinduka akava mu magambo tukabona ibikorwa bifatika. Ibi rero ni ibintu bigomba kwitonderwa ndetse no gukurikiranwa. Nk'uko merutse kubibona ni itangazo gusa, tugomba rero kureba niba M23 yasohoye iryo tangazo ikemera kuva muri Walikare, ariko nanone tugomba no gukurikira kugira ngo turebe ko ibikorwa bigomba kujyana n'ibyo bemeje. Icyo dushaka ni uko bagomba gukomeza gushyira mu bikorwa amagambo badusezeranya, kandi turizera tudashidikanya ko nyuma yo kuva Walikare barakomeza no kugenda bava no mu bindi bice bitandukanye mu rwego rwo kugira ngo bakomeze gushyira mu bikorwa ibyo biyemeje, ubundi tujye mu biganiro. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yakomeje kwerekana ko yo yiyemeje amahoro, kandi buri gihe rero twagaragaje ubushake bwo gukemura ikibazo binyuze mu nzira nziza. Ubu rero turacyategereje kureba niba koko ibyo byemezo cyangwa se ibyo biyemeje bazakomeza kubiharanira mu kubishyira mu bikorwa bifatika. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yo ikomeje gushakisha amahoro binyuze mu biganiro. Nanjye ubwanjye rero namaze amezi 7 ndimo rero nkorana n'abandi mu nzira ya Rwanda. Ku itariki ya 14 Ukuboza i Rwanda kurangiza ibiganiro by'amasezerano hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda. Ni ku itariki ya 15 Perezida wa Repubulika yari i Rwanda yakomeje kandi kwitabira inama mpuzamahanga ndetse n'izo mu karere kugira ngo agere ku bushake bwe. Ubwo bushake buracyahari kandi turizera ko M23 yo izagerageza ikageza ku cyifuzo kimwe cyo kugirira impuhwe abaturage b'inzirakarengane. Ibyo bivuze ko M23 igomba kubahiriza ibyo yasezeranyije, ariko noneho bikagaragarira mu bikorwa bifatika, by'umwihariko ibifasha gukumira iyicwa ry'abaturage b'abasivile. Ni ku kibazo rero cya gatatu mwambajije, nta bisobanuro byinshi mfite byo gutanga. Nk'uko mubizi rero, ububanyi n'amahanga bwa Kongo ni urugamba rukomeje kandi rukomeye. Ndimo gukorana n'itsinda ry'abantu bafite ubushobozi buhambaye kandi bufite icyerekezo cyiza cyo gukomeza kubaka ububanyi n'amahanga bwacu. Nk'uko rero abandi bayobozi barimo minisitiri w'intebe ndetse na perezida wacu bose bagira uruhare rukomeye cyane, natwe rero turi mu bikorwa byimbitse byo kurengera abaturage ba Kongo. Ni mu gihe cy'ubuvugizi bwa nabi twatangijweho. Ndahamya ko iki atari cyo gihe cyo guhindura ku mitekerereze ya politiki idafite aho ihuriye n'icy'ingenzi, ndetse rero sinabona impamvu yo kugendera muri iyo nzira. Icyo dushyize imbere rero ni ugushyira hamwe, gukomeza kurwanya ibibazo byugarije igihugu cyacu ndetse no gushyira imbere inyungu z'abaturage bacu. Considération prioritaire. Donc nous espérons que cela se traduise dans des actions concrètes, mais en tout cas c'est une déclaration dont je viens de prendre connaissance. Il faut évidemment observer comment cela va se matérialiser. Encore une fois, nous en avons toujours fait la preuve. La République démocratique du Congo est en train de chercher la paix à travers le dialogue. Moi-même, j'ai participé pendant plus de 7 mois au processus de Luanda. Nous étions à Luanda le 14 décembre pour conclure les négociations d'un accord bilatéral entre la RDC et le Rwanda. Le président de la République était à Luanda le 15 décembre. Le président de la République était à toutes les rencontres internationales et régionales pour manifester sa disponibilité. C'est une disponibilité qui persiste et nous espérons que le M23 est maintenant épris aussi du même sentiment
surtout d'empathie vis-à-vis des populations civiles, et qu'il va aussi maintenant faire suivre ou répondre à ces promesses, si vous voulez, avec des actes concrets, surtout des actes qui vont épargner les vies civiles. Votre troisième question, toute transparence, je n'ai aucun commentaire à faire. Vous voyez vous-même que la diplomatie congolaise est un chantier, j'ai les mains pleines et j'ai encore beaucoup à faire au niveau de la diplomatie, une équipe merveilleuse avec laquelle j'ai le plaisir de travailler, et je suis pleine d'ambition pour continuer notre travail au niveau de la diplomatie, tout comme tout le monde est en train de contribuer au niveau du gouvernement, que ce soit les autres ministres, notre chef du gouvernement, la première ministre et notre chef de l'État. Nous sommes dans une logique de mobilisation complète et absolue.